Ntabwo utinze. Ntacyo, aha nta kibazo. Reka nze, ndaje ngo salamu. Reka nze, okay, reka nze, nta kibazo, ntabwo utiza kabisa. Sawa cyane. Amakuru se? Amakuru ni meza. Ejo nahoze nkubaza Miboyi, ambwira ngo waragiye. Ngenda ajya hehe? Nuko yambwiye pe ngo waragiye, ntuheruka. Njyewe ngenda, ariko reka nze nkubaze icyo mushaka. Ni ukubona niyahuye? Murashaka kubona bimeze bite? Gute se kandi nyine we ejo nawe, ejo twari turi kuganira, ambwira ngo waragiye rwose, ntuheruka. Nabumva icyo mushaka ni ukugira ngo niyahura ahari. Gute? Ahubwo se Haruna umuntu yamubona ute? Ibintu uri kumbwira ntabwo ari iby'agaciro, reka nigendere. Ni ukuri wakambwiye pe. 6 akanyenyeri umubare wanga wawe. Iki? Ngaho mbwira, ubwo aho hariho amafaranga. Ariko se Umusaza wa ararozera. mugabo we, nakubwiye ngo ntuzi telefone, ngira ngo urabeshye. Njye ntawe njya mbesha, nari mbizi. Ntabwo ubibonye se? Tugende, fata inzira. N'ubundi ngiye guca hariya ku kabari, ngiye no kwitemera ubwatsi bw'inka. Genda ujye kuyampa rero ku mwagenti. Tugenda tuyabikuze, nguhereza yawe. Ese ubundi Hari njyewe ikibazo? urampa icyo gitelefone cyawe nyine? Nta soni. Icyo nshaka ni amafaranga yanjye. Tugende, njyewe ku izina ry'Imana, niba utazi telefone ntabwo nabizira. Urimo amafaranga yanjye, ntabwo nishimiye kuzajya nkora nabi iwawe. Tugende ariko na. Gatonda ka bukuku hehe, dore amavuta. Amavuta se yabonye? Yewe, uko uvuye? Ndi kwitambukira njyana imbere. None se nkubaze ikibazo, harya bayita mukorogoto, ni mukorogo? None witukuje, witokombeje, ibyo ni ibiki koko wisize? Umva foya, ndakwiyamye, wimbaza ubusa. Ubwo si byo ni ibiki umbaza? Ndabazaga ukuntu witukuje. Ndakwiyamye, wimbaza ubusa, kuko n'ibibazo nifite nta na kimwe. Ariko Wenda njye nendaga kuba hari icyo nanagufasha, nta kintu nagufasha. Genda, ubundi uko si ukwitukuza. Nasigaye numva ngo wamazeho sigotereta umugore wa Haruna. Wabicucu, ibyo ni byo twari turi kuvuga. Ntose ibyo mvuga bitari byo? Wabibwiwe Ni nande? ibi. Ntose mubikora tutabareba? Hari inkunga y'agakingirizo unera ku buryo ujya Mubikora tubareba. Mu cyara muzima. Ese udukingirizo ushaka ejo bundi nzajya ntugwangiye kuyacuruza. Ninde wabikubwiye ibyo bintu? Mubikora reka tubareba. Zibaho ngagenda tujyane. Umuntu bita Mudidi, ndamwiga Mudidi, arambona ejo bundi ku igare, niwe wanyumvishe. Buretse kajye kumureba kwanza. Impamo za Mungu, nari ngukumbuye, nari nzi ko burya ndi bugaruke. Ngezeyo ndareba, ha ni impamo, mbura imbaraga zingarura inaha. Wari wabaye iki se? Inaha ni mu rugendo, ni impamo. Urasa Ariko ni kure rero ku cyane. izina ry'Imana, reka nkubwize ukuri, ugire nawe uze undebe unsure, hari njyewe nuza uzarara nka gatatu buriya. Ubwo se umwana azasigara mu rugo wenyine nijya kurara iyo minsi yose? Aya, ubu se njye ko nsiga inka, nkasiga ihene, nkakinga urugo nkaza? Aya. Ariko ubu ubanza hari nta kintu uba uri kumva koko. Njye Oya, ni impamo. ndabyumva rwose, ariko Oh. ntabwo iminsi 3 ni myinshi. Nuko Nzaza, ariko rero. sinzamara igihe kingana gutya. Reka bukeye bwa rirya joro, uwo mugabo, wa mugabo nakubwiraga wangurije amafaranga ngiye kugura inka, Eh? nagiye kubona mbona araje. Ati nyishyura, yarakaye, urufuzi rwaje wagira ngo bamunyize. Nawe ati watuje nka kwishyura, muhita telefone z'iwanjye ngo nagarebe. Jya kubona umugabo aguye mu kantu, ati Karori nka kwica, afashe mu ijosi, haramanutse hasi. Byagenze bite? Arateruye amantuza. Tore. Ati ndamwambuye. Ndamubwira nti sha, ibyo bintu kunyibwirishwa rero. Sekari, dukomere ku gikoma kidasindisha, ubundi waje gusinda gute? Nagihaze kawubwira mani umunwa nushaka uwugabanye, nushaka Hano wigeze uwugabanye. wumva tukuvugaho mu byo twavuze byose? Hama ibyo mwavugaga ngo icyorezo ngo nzakoresha ngo niba ari jye na Manuma, wabikuye he? Ubwo uzi yuko nakubishije rero, ndakwiye ugabanya umunwa. Kumera ukutanywa. Gabanya umunwa. Kumera ukutanywa inzoga, igikoma kirasindisha. Ndikubwira wiza umva, ndakwingiye, ubu nawe ugiye kugenda ubunza amagambo. Twabaye iki se? Ubu ugiye kugenda ubunza amagambo. Aha noneho. Ni gutyo Oya. Mutangira. Wanyweye izahe? Ni gutyo mutangira. Noneho mbwiye. Haze haze pe mana. Reka nkubwire. Ibi ntabyo. Ibyo bintu nakubwiye urumva uzaramuka ubivuze. Umurezi usabona vuba twigiye mu gato twicaye. Ndakomera. Urabona ataruhaze. Ibyo bintu, iyo minwa yanyu murimo muragenda mubona, mujyana se mugenda ko bireba gusa. Anta niba ari umwajyana hajya bacika ngo Mwagenti. umbwira icyo kintazi. Yego. Tugezeyo ati saba kubikuza, ntega intoki sha, yanyice ku izina ry'Imana. Ntumbwire ko yagutuburiye ariko. Arambye ati arakanze ngo shyiramo imibare y'ibanga, ndunzemo. Biranga. Ngo dore nta mafaranga ari. Ubwo wasanga amafaranga yarayakuyeho kare. Numva nkubiswe n'inkuba. Nese ubundi ubwo umubare w'ibanga yari asanzwe awuzi? Numva ngiye ko mpfa gukandagura, ibyo ndabizi koko. Ariko se amafaranga sinayakweretse, ntabwo wabibonye Ku ko izina yagiyeho? ry'Imana. None se ubwo urambwira Nuko ngo yaba yaragiye? Turazamutse duhandamo, ati sha, ndakuniga ahubwo. Arambwira ati nanjye ndankwica kwica ahubwo. Yego. Ubwo ndavuga nti rero ikibazo cy'iwawe ndumva kirakaze, ndakurega wa mugabo we. Nagwaye telefone yanjye iriho amafaranga. Ibyo no kuregana. Ntabwo twagiwe, yarambwiye ngo nongere nze nkubaze neza ngo niba warayohereje. Amafaranga nayashyizeho neza pe, nayashyizeho rwose, yikubeshya. Nimba ubundi se telefone wowe wazimuhaga byagenze bite? Ngo biriya ntabwo nzi kubikandagura, kereka buriya Yayavanye, umuhungu yarayakwibye. wanjye Haruna, nako uwo mwana nareraga witwa Haruna y'abakihaba, urumva niwe wabikandaguraga. Warabikoze. None ubwo ntabyo nzi. Yarayatubuye, yayavanyeho neza.